ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwa Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu kigiriki bamwita Yohanes. Reka nacyo nkibabwire murimenye, yitwa Yohanes kandi mu kiheburayo bakamwita Yohanani. Yohana igice cya 21 murongo wa 20 kugeza kuri 23. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yohana 21 umurongo wa 20 aravuga ngo, Petero arakebuka abona umwigishwa Yesu yakundaga nawe abakurikiye ari we wari wariseguye igituza cya Yesu basangira nijoro, akamubaza ati, "Databuja, ninde ugiye kukugambanira?" Petero abonye uwo abaza Yesu ati, "Mwami, uyu se azamera ate?" Yesu aramusubiza ati, "Niba nshaka kagumaho kugeza aho nzazira, upfiki komeza nkurikira." Nicyo cyatumye iryo jambo ryamamara muri bene Data ngo mwigishwa ntazapfa. Ariko Yesu ntiyabwiye Petero yuko atazapfa, ahubwo yaramubwiye ngo, "Niba nshaka kagumaho kugeza aho nzazira, upfiki." Aya manywa mfite ubutumwa nkuzanira. Ubwo butumwa buravuga ngo, ibuka icyo Imana yakuvuze. Ndasaba ko umuntu wese anyibukira uwo begeranye, amufate mu kiganza amubwire ngo, ibuka icyo Imana ijambo Yosuwa Kalebu yari arimubwiye. Bamaze kugera i Yeriko aramubwira ati, "Niko, ntabwo wibuka icyo Imana yamvuzeho nge nawe turi Kadeshi y'i Baruneya." Kandi icyo gihe sinari umusore ufite imyaka 40, none nkaba mfite 80, ariko ibuka icyo Imana yatuvuzeho twe. Ongera umubwire ibuka icyo Imana. Nabanza mvuge kuri Yohana. Uyu muntu mubona wanditse inzandiko eshatu, akandika n'igitabo cy'ibyahishuwe, akandika n'ubutumwa bwitwa ubutumwa bwa Yohana. Yahoze ku nyanja ari umurobyi, yahoze ku nyanja nasize ndashima Imana iyo nyanja ejo bundi nayigezeho numva ibyishimo, nayigenze no hejuru ariko atari ibirenge. Twari mu bwato, nuko bashyiramo n'indirimbo yubahiriza igihugu cy'u Rwanda, mpagarara ku munwa w'ubwato imbere ku isonga ry'ubwato. Nuko uwadusobanura akavuga ati, "Aha ngaha niho nyirizina ho Yohana na Petero babaga, amato yabo yabaga aha ngaha baroba." Numva ibyishimo birangira. Uyu mugabo yari umurobyi, uyu mugabo yari umukene, uyu mugabo nta cyagendaga muri make. Ijambo ryarabazaga ariko, "Nk'uyu we azamera ate?" Hari uwe ko tumureba ameze atya, hari uwe ko tumureba atera atya, ubu ngubu umwe mubona amaherezo ye ari ayahe? Abantu benshi twarabibwiwe, abantu benshi twarabibwiwe, ndetse ukageza nawe guhunga abantu baba batuye uwe, uyu we rwose ibyo biragaragara nta herezo afite. Ariko turashima Imana yo mu ijuru wafatanije nanjye mu izamu n'icyubahiro. Ibyo abantu bavuga si byo Imana ivuga, hari icyo Imana yatuvuzeho. Ongera umubwire ngo, hari icyo Imana yatuvuzeho. Kristo aramuhamagara, ahageze aravuga ati, "Nkurikira, please nkurikira, nzakugira umurobyi w'abantu." Bibiliya tugira ngo basige inshundura na se
Zebedayo baramukubita bamarana nabo imyaka itatu bagendagenda igihugu cyose babona imirimo akora babona ibitangaza akora Yohana akaba mu bantu batatu bakundaga kuba iruhande rwa Yesu hafi cyane muri fenomena zikomeye zabaye kuri Kristo uwo mugabo yabaga ndababwira hatatu ahambe igihe azura umwana wa Yayi yari kumwe na Petero na Yakobo Yohana nawe yateye amatako igihe ajya ku musozi akarabagirana imyenda ikeramo umucyo hanyuma hakaboneka Mose na Eliya yari na Yakobo na Petero uyu muhungu nawe yari ingira mwene songo cyo hafa mureve no mazi komeje cyo hafa sha ubye wihangana aha gata mugajaba kigeze ma igihe ibintu byari bikomeye byatukuye igihe abantu bose bari bahunze sha uyu muhungu yaragerageje aravuga ati mpaka ndeje iherezo rya data busha ntabwo nshobora gusubira inyuma nari rebye aho naho igihe Yesu yasamba muri kaga ava ibyuya bivanze n'amaraso uyu muhungu yarahari Gramwine so kujya kwa. Mungabare dusangira umugisha mumbwire tujye kwa. Ikindi kintu cyaranga. Amaze kwikorera umusaraba, awujyana ikaruvari. Ndagakubwira ko nta yandi makuru y'abandi bantu avugwa, ariko uyu muhungu isa 9 Yesu ajya gupfa umwuka ujya kumushiramo yarahagaze imbere y'umusaraba awureba yitegereza urupfu rwa shebuja aramubwira ati Maria dore umwana wawe nguriya nawe Yohana dore nyoko nguriya ye murabeho muzabane nicyo cyatumye Maria abana na Yohana muri Efeso kugeza igihe Maria yapfuye komere Imana amashyini bawe ubwo zose zikomeye uwo muhungu kandi abanditsi babiri bakeka ko icyo gihe yari afite imyaka muri za 28 za 29 hafi 40 n'igihe agambanirwa Kristo uwo muhungu ngo ari yicaye aho ariko none atitaye gusa ahubwo yajyanye n'umutwe yawushyize hehera ntimubizi mwebwe yawushyize mu gituza cya Yesu yumva ko umutima uri gutera yarangiye Kristo arasohoka amaze kuzuka abereka iminsi 72 agenda ababwira iby'ubwami bw'Imana noneho araza abona Petero ko naho avuga ati Petero urahu uzi byose uzi niba ngukunda cyangwa nkuryanye ariko ndagukunda ngo wace mu kinyuma mwari kuri gate abona agasore karimo kariruka kaza kabasa akibutsa abona ni Yohana ambwira ati none se kumbwiye ngo uzaragira intama zanjye yaramubwiye bwa nyuma ati uzaragira intama zanjye ambwira uyu se gira icyo uvuga uyu se azamera Aba yabwiye mwese uko muzabera muzamuri bari cyubahe. Mutera haleluya. Nta kintu cyiza nko kwicara wicaranye ijwi ry'uwavuze. Ukarwara urwaranye ijwi ry'uwavuze. Manzi kazi hari ibintu Imana yari yaravuze turi kumuha ibiri kuvugaho turabizi. Ntabwo mubizi mwabahamya ko. Aho wabaye hose Imana yahoraga ibitondorekanye ibivu ikuvuga ko iguhaye umugabo imana iguhaye imagina naho imbaraga z'urupfu zaza ntizishobora mbwira mwere sobo ntizishobora gukuraho umugambi w'Imana ajya gutangariza muri iteraniro naho imbaraga z'urupfu zaza uzajya muri farisayi uveyo uzajya muri sehashika uveyo uzajya i Butaro uveyo uzajya mu Buhinde uveyo oh haleluya aho uzajya hose
ndakwifurize ubugima havuga ngo uri wazamera avuga ijambo ry'ishobora amahanga aragira ngo umuryumve neza narifashe mu mutwe maze kubisubiramo nk'inshuro 20 Pedro umbajije nakubajije nyakubaha ngo ushyire kumpaye akazi ukambwira ko zaragira intama zawe uyu se we mwababare mukanyuzurize uyu se munyuzurize mwese bene da uyu se we mwongere muvuge mwese nawe zungu uyu se we icyantanga Kristo ntiyavuga ati nawe muzafatanye kuragira Kristo ntiyavuga ati n'abazayobora amatore kada aravuga ngo Petero we niba ashaka ko kugumaho kugeza aho nzazira upfinye ndasaba bazi kuanaliza mu nyanalizi ridosha niba ashaka ko kugumaho kugeza igihe nzazira utwishako Pedro niba ashaka ko kugumaho kugeza aho nzazira upfinye Yohana Pedro biramusobera ngo baragenda bageze muri bene data aravuga ati umwami Yesu yambwiye ko zaragira intama ze yambwiye ko nzakomeza kuragira n'abana b'intama ariko rero icyo yavuze kuri Yohana ni mu cyumba kibabwe yavuze ngo niba ashaka ko akumaho kugeza aho azazira imfiki bene data batese ibyo bivuga iki noneho babikorere bikorera ntuze yaba arabatse ko ubwo icyo yavuze rero Yohana ntazapfa Yohana urakomeza abeho kugeza igihe azapfa Icyo gihe Yesu asubira mu ijuru amaze gusubira mu ijuru abaroma n'abandi bami badukana karengane ko kwica abakristo bahere kuri Petero nakubahera kuri Yakobo ni wapfuye pe ajya muri gereza yo kwa Herode Herode aramusohora amuta umutwe amakuru arakwirira ngo ati Yakobo yapfa Petero barafashwa agiye i Roma ageze i Roma Nero nawe amuta umutwe Watu wakame na waragi. Paulo nawe baba bamuciye Petro abambe acuramye. Urabizi. Bamubambye acuramye ameza ajya kugaragara ati ntimumbambe nka Kristo umwami wanjye ahubwo mumbambe acuramye. Baramucurika umwukura he nawe abaragi. Paulo nawe baba bamuciye umutwe. Bartolomayo baramushishwe we bamushyize ahantu baramwegeka noneho bazana icyuma kuko babaga ihende bamushishura uruhu yumva ari muzima barangije bamuhariye ibisiga bimurya yumva arashe ba Filipo barapfa ba Toma barapfa abandi bose barapfa bajya gufata na Yohana barapfa ati hawo mwasize hawo mwasize wabaga mu gituza cye kuki mwamwibagiwe mwaramwibagiwe bajya kumufata baramaze kumuga ukuzu ufite imyaka nka 80 bamujyana mu mapingu abasirikare b'abaroma yatekereza ko Yohana yagiye asezera kuri bene data avuga ati murabeho nanjye ngiye nk'uko bagenzi bacu bagiye hano harimo abantu bagiye bafatwa bakagezwa ku mwobo w'urupfu bagiye kubakubita amahiri bakabara Hano harimo abantu bafungira mu munzu bategereza isaha yo gupfa ariko Imana ntiyemera hari umugambi nubwo mutari muzi hari ikimana yarebaga nubwo mutari mukizi muzamura Imana amaboko muhitubahiro ikimana yavuze ikimana ikimana yavuze kuri iye ndakizi kizi neza cyane hari ibyo yavuze mwumva vugaho mwumva kumugaragara hari byo mvuzeho niherereye ndiye hari ibyo na rose barya ngo ikintu tuzi mukuru zibiki abamenzi b'Imana yavuze muyizamurira amaboko mutara haleluya abamenzi b'Imana yavuze by'Imana yavuze by'Imana yavuze ruhanda baramutwaye cyo gihe hari baruwa yari yanditswe mbi cyane ereka ibi byetse amaboko byabaye hano n'ahandi byarabaye
bandika ibaruwa iyo baruwa yarasomwe irananditse iri mu bitabo iraba ngo kuri Pauline umu guverineri w'intara ya Porto na Bitunia na Pamphylia na Efeso umwami w'abami w'i Roma ku cicaro aravuze ngo ni kuko baruwa yabo azaza gusura intara uyobora arifuza gusanga bakijijeho umwanda wose umwanda wavugaga wari iki wari abakristo bavuga ko bagomba gukura abakristo n'inzibutso zabo n'insengero zigasenga n'ibitabo byose bigatwe kandi azatuma integuza zimubanziriza azasanga ibyo bintu byararangiye asinyaho isinya bateraho ikari ibabwiroge baratanga nicyo gihapfuye abakristo benshi cyane Yohana nawe baramuvuga kina fati nguru shira mama vuta sizi ni baro buto cyangwa yanga mushire mu mugabo wamushira mupfundikire barapfundikira baratogosa muri ro bakacha baratogosa baratogosa muri ro murumani ngungurira bira umupfundikize ubaho amavuta nabira ngo agiye gukama haleluya ngo bajye kubona babona yemaze kurusimbuka kane na ribabwe kane ni konza ntabwo ntabwo bari kungica ntaraba ni muri imodoka ibishoboka kandi hari ikimana yari yabo papa yi bari kungica ntarafata konaki cyo nagiye kuri Marioti ndi host nagiye arishye mukuru kinjira ba ntambwe ati muze ntabwo byashoboka ongera umubwire ngo ntabwo byashoboka icyo ukora bizakunyeganyeza bigerageze bishitwe bigerageze kugeza ubwo uzajya uva mu ngunguru z'amavuta no mu ngunguru z'ibibazo kugeza umunsi wawe imana yateguye orune urabyumva neza uwo barapfuye buryo gihe twagusura kumeza ukuntu ariko uwiteka hari icyo wabugiye hatukiye turacyakira tebukira mwene se umubwire ngo nawe umuburigadiye amfata akanjyana kuri bariye afite pisto n'igikangate cyinshi cyane n'imipanga n'iki byose ngo muzehe nako nari ntaraba na muzehe afite imyaka 34 murumva ko nari meze ari umusore n'umusatsi wanjye ukiri wose ntaravaho ngo ejo ngo kuri bariyeri ni sawa rwose nzazanya murabizi ko nta muntu ari buye nzaza mu gitondo mfata bibiliya njya kuri bariyeri nyakarambi mu muhanda niho yari ndahagarara na madamu n'abana bose n'undi mukobwa wabaga mu turahagarara turamutegereza aho kabyara kwari no gutegereza tuwageze ngo
pe. Turategereza abaziye abwira ngo fatasha ufata uwo mukobwa bahera kuri uwo mukobwa baramujyana ariko iki imana baramujyanye tugira ngo byarange tugiye kuba tubona yagaruza ubu arabyaye afite abana batatu ngo fata icyo gipasitori sha nari mfite bibiliya nafunze na karuvati hari ku cyumweru mu gitondo nta materaniro yabaga murabizi bibiri iranyiyaka igwa hasi iguye hasi barayi niba barageze muri sakoshi y'amafaranga interahamwe zirayifata umwe aravuga ngo ariko ngo ubundi bwo murabona atapfuye nari nsigaranye ibiro 32 kubera ko twari twarakinze kuva indege ihanutse arareba ngo po mwarekerayo mwese nigendere ngo gende I'm not going to be able to do it. Uyu rero agomba gufungwa kandi akajya muri gereza y'abakiriminali abantu babicanye b'abagome iyo gereza nta handi yari gereza y'abaroma ikomeye yabaga mu burasirazuba aho bitwa ipatimo ni muri turukiya uyu munsi ni muri turukiya nisubira muri isirayeli ejo bundi bari bavuze ngo indege yacu iranyura no muri turukiya ngo we nagiye mbyina n'imana we ukora igitangaza nyine muri turukiya ndebe muri efeso nk'uko biranga ariko iyo utahayo nakujya ngo iyo utaha izakunyuzeyo ko nababwiye ko nshaka kujya n'i Roma njya kureba aho bene data baguye baramujyana bashyize mu bwato iyo gereza yari mu kirwa yari special yari gereza special ifungirwamo abantu bishe abantu ifungirwamo abantu bakoze ubugome ifungirwamo abakoze kudeta n'ababigerageje niyo gereza bariho bafata umuntu udafite icyaha na gito barimo bamujyana ajyayo agezeyo arafungwa ntabwo tuzi imyaka yamaze icyo ukora liberasiyo yabayeho tuzi itariki yabereyeho higeze kuba liberasiyo niyo yamufunga burya yohana afunguye na liberasiyo ya perere domisiyani niwe watangaje liberasiyo harafungwa abayeho akoze uburetwa akoze ibintu by'imirimo y'agahato bibiliya iratubwira mu byahishuwe igice cya mbere kuva ku murongo wa 11 no kumanuka hepfo haravuga ngo ubwo nari mfunzwe niba twa yanditse ubwe ni kibivuga aravuga ngo yohana mwene so ndabandikiye mwebwe mu itorero ry'imana ngo nari ku kirwa cya patimo mfunzwe bambuye guhamya yesu ku munsi w'umwami wacu jewe nari ndi mu mwuka haleluya ntabwo nari naretse gusenga nubwo ntabaga mu materaniro ntabwo nari naretse gusenga nubwo ntabonaga bene data jewe ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka maze ngiye kuba nubwo iri inyuma ivuga ngo yohana icyo ubona ucyandike ucyohereza amatorero y'isi mu runa na efeso n'i Philadelphia wabyumvise maze aravuga ngo nyibutse ngo ndebe mbona ibitereko by'amatabaza byaka ndebye nitegere mbona hagati yabyo umuntu usa n'uwo nigeze kubona ke nimwumve namwe bene da komera imana amashyiri mutuma aravuga ati ndebye mbona uwo muntu ndamwitegereza mbona noneho amaso ye ameze nk'ibirimi by'umuriro
ngiye kureba umusatsi we mbona umeze nk'ubwoya bw'intama cyangwa urubura, ngiye kureba umukandara we mbona umeze nk'aho ari umuringa wakuwe mu muriro. Mwitegereje wese ndatinya, maze mugwa imbere mera nk'upfuye. Arambwira ngo Yohana, Yohana Peti, umva Yohana, witinya, ni uwa mbere ntirube imenuka icyo ukora nari yapfuye, none ndiho kandi mporaho kandi ngize mbidufunguzo. Haleluya. None icyo nje kukubwira, andika ibyo mumwitegereje, menya ko ari wa wundi. Icyo gihe abanditsi bavuga ko hari hashize imyaka 50, rya jambo rivuga ngo niba nshaka ko agumaho kugeza mu nzaza. Kamubwira ati kegera nze mujyane mu ijuru ngutambagize. Ntabwo njya kuvuga ibyo, aramwereka aramwereka liberasiyo yaba Yohana atakiba mu isi, ahubwo yarazengurutse ijuru yarabonye ubwiza bwaryo, agera mu Efeso avuga ati bana bato, ubu turi abana b'Imana, icyo kora uko tuzamera ntabwo kurerekanwa, ariko icyo tuzi ni uko Kristo niyerekanwa, tuzasa nawe mumuzamura amaboko mu icyubahiro, tuzasa nawe. Ibuka ikimana itera abadayimoni barahari, ibituruka ku bantu nabyo birahari, ibizanwa n'ibihe nabyo birahari, ariko ndagutangariza ngira ngo nkubwire, ntabwo ibyo byose bishobora kuzakuraho umugambi w'Imana igufiteho. Ntabwo bishoboka, ntabwo umugambi w'Imana uzamarwaho n'amajwi y'abantu, ntabwo umugambi w'Imana uzamarwaho n'abagufite baguhekenyera amenyo, n'abagambana utabizi, n'abagenda mu mwijima bakora inama utabizi, ntabwo umugambi w'Imana uzavanwaho nabo. Hari ikimana yavuze, kandi icyo nicyo wicayeho, nicyo wegamiye, wenda nta n'izindi nshuti ugira, nta n'abantu ugira, ariko wegamiye ikimana yavuze, kandi icyo kintu Imana yavuze kizakurinda kugeza igihe uzarangiza urugendo. Erega mesaje yaba etaransi mubwo nayitanze, mundashaka gusenga, mundashaka gusengera, natumye gusengera abantu bafite ubwoba, ibyo babona baterwa n'abantu, ibyo babona baterwa n'abo batazi, n'inshuti mbi, ibyo baterwa n'abo mu miryango bakabafite ubwoba. Abo ngabo Imana yabwiye ngo mbabwire ngo hari icyo Imana yavuze, kandi nubwo utakizi hari icyo Imana yavuze, hari umugambi Imana igufiteho, humura, ntabwo uzapfa utageze ku mugambi w'Imana. Ngo narangije kandi ntabwo nirirwa nsubiramo, ndashaka gusengera. Uratera intambwe wigira imbere, ndabikora uko nabitegetswe. Uratera intambwe wigira imbere, ngusengera Imana yo mu ijuru, ndashaka gusengera Imana yo mu ijuru. Iyo dayimoni y'ubwo, uwo mwuka w'ubwo wanatuma ukora icyaha, Imana iwuneshe iwunetararize mu izina rya Yesu. Cy'Imana yavuze irakirinze, cy'Imana yavuze yakuvuzeho irakirinze. Humura, humva uko yamubwiye ngo ndi uwa mbere n'uwa imperuka, kandi mfite imfunguzo. Ndagira ngo uyu mwanya uzamure amaboko uvuge ngo nakiri imfunguzo, nakiri imfunguruzo, nakiri ubutware bwo gutegeka, nakiri ubutware. Dusenge Imana, toro ry'Imana, reka mbasabe namwe muhaguruke dufatanye gusenga Imana. Ndagira ngo usenge ubumura kanwa, mbere ko wamuri ibyo uvuga ngo ubusintinge ibizabejo, ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose ko Imana ibitegeka. Kwiganyira ni uko busa, naho ibihombo byaza, imari nacuruza bikarangira, naho nakwibwa, naho nagira nte, uko byagenda kose hari icyo Imana yavuze, hari icyo Imana yavuganye nanjye, hari icyo Imana yambwiye mu kanwa k'umushumba, hari icyo Imana yambwiye mu nzozi, hari icyo Imana yambwiye mu kanwa k'abahanuzi. Ndabizi muhagaze hano imbere yanjye mubyiritseho, Imana irambwiye ngo mubwire ngo humura, komera, Imana iri kumwe nawe, uko yafashe Yohana agatsinda nawe uzatsinda, kandi Imana izabana nawe. Witeka Imana ishobora byose.
Rakota ya saya minifo. Rerekita raba randoria si. Vekiria basando kiria ba. Ndagushimye ndagushimye. Ndagushimye muri uyu mwanya. Ndagushimye kuri Imana ivuganye natwe muri iteraniro. Ndagushimye kuri Imana ihumeke hagati yacu. Ndagushima kubwo ubutumwa bw'uyu munsi wa none. Oh rarakiria bo santa raba. Rarakote ya sa. Nirukana umwuka ubwo. Nirukana abadayimoni batera ubwo. Nirukana abadayimoni batera guhunga. Tok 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 izina rya Yesu mu izina rya Yesu nirukana imyuka mibi nirukana iterabwoba riza mu matelefoni nirukana iterabwoba riza mu mamesaje nirukana nirukana imbaraga mbi rengera abakozi bawe rengera abaja bawe n'abagaragu bawe kandi ufata amaboko yabo ubarinde uko arize Yohana ukamukiza urupfu inshuro nyinshi abari kubarinda abari kubafata amaboko abari kubakomeza Mana ubarindire mu buntu bwawe barinde mu mbaraga zawe mwuka wera w'Imana ababungabugira umutekano babungabugira umutekano abagiye bahura n'ibihombo bakiheba n'abagiye bahura n'ababambura bakiheba abagiye bahura n'ibindi bintu bitandukanye bikabatera kwiheba abo bose bongera ubagara umwuka w'amahoro mwuka w'umudendezo mwuka w'umunezero mwuka w'ibyishimo Shimo hararakiri yabo muka ukunesha ugaruke mu mitima yabo urakoze mana ndagushimiye urakoze mana ngwa icyubahiro mukomeye amashimi izina rya Kristo Yesu amen.